kwamukinguye ubwo ku ikosa ry'ibitaro hake nta nge ntumva ntagukora urabizi neza ko ari iya kiza wanjye urabizi nyine nabizi nabizi niwe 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 ni ntiyakiza wawe ntishimwe ni umwuzukuru rwose ubyara papa we rwose uri kububona ukabona sanasa yabawe ni agapurake niko gapurake usana sohake cyane warabyishimiye cyane mukecuru yabawe ntarabyishimiye nyine bikomeye agenda amuhobera ntini wowe ati nige ni wowe ati nige ntiwemba ko ari imana ni nyabwo ikibazo umwana cyane yishimwe tutuye ni hakiza ariko mwahavuye uvuga ngo uyu ni hakiza kundi tugiye gushyingura rwose ari hakiza tuzanye tuje gushyingura kuko tubona atari we ntabwo twari kumuzana uwo muntu mwabonaga bangana muri taye cyangwa nuko bari bamuzingazinze ntabwo bimugezemo mwihahazanye mwahabonaga bangana ari igikara amasoso gusa igihanga cye cyari kirabyibuye cyingana nk'ikintu bati ubwo saa kumi n'imwe ziragera saa kumi n'imwe na mirongo ine zigeze rwose z'umugoroba bati iyo selikere iri mu modoka y’akarere karere muyikuremo bayikuramo abagabo bari bagiye ati muyishyireho hariya mu buruhukiro n'ubundi umurambo w'umuntu wanyu ntibisobanuka nta wundi tuzayiha tuzabashyiriramo umuntu wanyu bayikuramo bayishyira mu nzu barakinga imodoka y'akarere baduhayeho ati abari baje mwurire tururire turataha ntitwatashye ngo tugere hano barakije imodoka bageze rwose nk'ara ku miyenzi shoferi abagiye kuri telefone ibyo bamubwiye ntubimbase shoferi arangije arakata ati yewe baravuze ngo ni muze mutore umurambo wayo abayobozi mutangira kubabwira yuko koko umuntu wakiza wacu tuvuye kumureba mu butari nyanza umurambo twabonye none nk'abantu muzi famiye yawe nk'abayobozi mudufashe iki ntimurekere aho ngaho byabaye byarabaye kandi narabonetse zumwe ukomeze kumbabariza umugore ubwo habaho kutujyana aho babajyanye mu buhutira kubera ko mu buruhukiro hari hasigayemo umurambo w'umugabo ari umwe bati noneho kuva yari umuntu w'umugabo ubu nta yindi mirambo turi bubereke ni uyu mugabo baramutwereka ubwo mu by'ukuri twagiye turi abantu batandatu umugore we nawe arimo barawutwereka umurambo rwose wari uri muri shitingi barawutwereka gutya n'amaso yacu aya turamureba tubona ni hakiza ni amaso yacu ni amaso yacu muri batandatu ko tumuzi turi batandatu ko tumuzi tubona ni hakiza yego tubonye ari hakiza turavuga tuti bati bimeze guti ati umuntu nimba mubona ari uwanyu ariko ntabwo tumubaze turaza rero tugera ahangaha kwa hakiza tujya mu mihango y'abantu bashyinguye burakeye rega buba burakeye ubwo ndihutishije burakeye mu gitondo twari twicaye ahangaha mu nzu ya hakiza umuntu arampamagara ati se mahori hehe turi kuganira ese mahori hehe nti yewe nindi mu rugo ndi kwa hakiza ati none se kuhakiza ngo abonetse mu mujyi mu ruhango bimeze bite abo twari turi kumwe ubwo telefone yewe n'uyu mudamu yari ahari nahise numva ngo we muri koma nibaza umuntu umbwi ibyo bintu birananyobere kandi mwo ko maraye imukindo uzi ko twaraye idushyingo bakareka tukamwambika imyenda ye twari twakuye hano iyo yenda tumara kumwambika twari kubona ko atariho none se ariko bahise babahereza umwenda umuntu atuwe yambara umwambitse n'ubwo yaba yapfuye wabibona ikosa rya mbere iyo twambika umurambo twari kumubona ikosa rya kabiri iyo tugira ubushobozi iyo tugira ubushobozi bwo kuba ari umuntu twizaniye imodoka ikamujyana bwari gucya mu gitondo abanyamuryango tugakurana ku ijambo tukabona ko atari we tukanavuga tuti umuntu w'abandi si uwacu natwe ntitwari kumushyingura ngo nuko tubabaye atari uwacu twari kubaha amakuru k'umuntu atari uwacu ubwo aho naho hari ikosa noneho kuba banavuga ngo iyo batanze imodoka ya leta ngo umurambo ntujya mu rugo ibyo nabyo. ibyo nabyo nk'abantu bahabwa serivisi tuyikeneye ntabwo itunyura yewe mbona amakosa ari hagati y'ibitaro byatanze umurambo utarahakiza kuko baratubwiye ngo hari ikizamini ngo bamuteje igikumwe ngo babijyana kuri ribi kigali ngo iyo bushyizeho ngo abantu bashyira bashyiramo ikoranabuhanga ngo bakone imyirondoro ya nyakwigendera kandi ibyo batubwiye ko byanze bikunze ko babikoze nabo bakatwemeza ko umurambo ari uwe si ubwo bawemezaga batarawupimye reka ngo ikaze kandi mwifurize ibihe byiza aho uherereye hose aziya ositarariya uburayi ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda reka ngo ikaze niba wumva utamerewe neza ihangane ejo n'ejo bundi nawe ubuzima buza bumeze neza uyu munsi byanze kubera impamvu nyinshi runaka nawe utagizemo uruhare byanze kubera uburwayi minerivare z'abana zanze ariko ukomeza wihangane ubu cyane ayandi niko abanyarwanda bavuga sikorata yo byanze ejo bishobora gukunda turi mu karere ka ruhango mu ntara y'amajyepfo mu murenge wa mweramana mu kagari ka gitisi mu mudugudu wa nyarugenge abantu b'i nyarugenge turabona gihe cyane yesi ni de chelsea live twagiye mu ruhango amwahumvisha inkuru yacishikanye y'umugabo witwa hakizimana hakizimana silas bavuze yuko Uh, yapfuye ndetse ba, babitse yuko yapfuye yu, bakamushingura nyamara bukebwaaho abaturage bakaza uh, kumubona arimo ari idegembya niko abanyarwanda akunda kuvuga ngo arimo ari degembya uh, reka tuganire ni hakizemana silasi uh, wa nyawe mumubone kugira ikintu kiganiro tuze kuza kuganira twese tuziranye ataza kuza kuvuga ngo izi ni inkuru bagiye bahimbahimba bakazishyira hanze hakizimana sirasitura kwa kuri de choice live njyewe ku bwange n'uwumvishije umutima unkubita umaze kunkubita uratangira wivuga amazina noneho utubwire n'igihe iyo nkuru yatangiriye kugira ngo batangire bakubike icyo gihe yatangiriye ku wa hakizimana silas mu kuva ahangaha ahavuye ku wa gatatu ku itariki ku ya mbere maze kuhava numvishije intege zanjye zicitse ngewe weho nari ngiye guhiga umuhigo wari ugiye guhaha nari ngiye guhaha maze kuhagera ntabwo ntigize mpagera wari ugiye guhaha uribuzeze kuza gutaha wari ugiye guhaha ugiye gukorerayo uribuze gutindayo burareyo icyumweru cyangwa ukwezi yewe n'uko kwezi uwo nako nako kwezi nge nakugezagamo wari kumara y'iminsi ngari nari kumara icyumweru wari kumara icyumweru ubungubu ntabwo ntigize nkimara kubera ko numvaga agatima kadihagura nazindutse mitanza nzazindutse uhita ni ukuvuga ngo ibintu byose byabaye ntabwo wari ubizi ntabwo narimbizi yesi urumva hakizimana hakizimana silas ntabwo yarazi ibyabaye kuri iyo nkuru yiwe ni uko kwa kundi bavuga ngo umuntu iyo afite ikibazo ngo amabere yikora atonze urumva rero nawe yagira aho yarari yumvaga afite ikibazo reka tuganire n'umuntu umwe uzi ukuntu iyo nkuru yatangiye kuya hakizimana silas ukuntu yagiye aho yari agiye ndetse n'ukuntu byagenze amaze kugaruka reka tugane n'uno mu mama twegeranye n'ubu itwara uratangiye tubwira amazina ni utwamahoro shantari dutuye mu murenge wa bweramana akagari ni akagitisi umudugudu ni uwa nyarugenge hakizimana silasi mu mibereho ye ubundi dupfana ikimuri make icyo dupfana ni umwana w'umugabo wacu ni umwana w'umugabo wacu wacu ni umwana w'umugabo wanjye wanyu ni umugabo wanjye akaba ari se wabo ubu ni umwana wawe ubwo ni umwana wanjye Hakizimana imana rero ubuzima bwe abayeho mwebwe muri muri kuriteri mu buzima bayeho murabureba turimo turabubona ubuzima bayeho murabureba hakizimana silas atunzwe no guca inshuro n'umuryango we hakizimana silas kugira ngo ahaguruke ajye gushakisha imibereho ku mayaga ahantu bita ku ruhuha mbere yaho yabanjije guhohoterwa ari ku irondo ntabwo yari ari ku irondo ry'umwuga kuko irondo ry'umwuga n'iritangwaho amafaranga ni abarirara bakabaha amafaranga ku kwezi irondo yararagaho ni rimwe rya kinyarwanda rya rusange buri muntu wese mu isibo agira umunsi we wo kurara irondo yego iryo ni ryo yari yagiye kurara habaho guhohoterwa ahohoterwa n'umugabo bita n'umuyobozi bita gasongo emanweri ubu n'umuyobozi ashinzwe kimwe ni umuyobozi ushinzwe iki icyo ashinzwe tumuzi ku izina ry'umudaso ku kagari kacye yambara n'imyenda y'abadaso cyangwa amakiriya ya daso yambara imyenda y'akazi ni umudaso byamuhohotera binyuze mu zindi kumuhohotera rero bari baraye irondo barirara urumva hari abantu benshi nk'uko isibo yabapanze ngo abagejeje nijoro habaho guhohoterwa bamwe babashyira mu mifuka ya kiro jana barapfundikira hari abayobozi bakora ibyo bintu n'uwo bashyize mu mufuka wa kiriyo jana ari hano ni uwo muri iyi sibo yacu gasipari nguriye munyaneza gasipari abayobozi bagushyize mu mufuka wa kiriyo jana bajya kujugunya muri rigori nyir'ubwite ubwo ibyuha uyu mugabo mu mufuka nawe arabyivugira arahari ngwino hantu ngwino hantu yari ari kumwe n'uyu mugabo wayi yari ari kumwe n'uyu mwana wanjye akizimana silas nteko tuguterere wicare hano icareho hano ngo ukuntu abayobozi bagushyize mu mufuka byagenze gute ngo kugira bagushyire mu mufuka ngewe gasongo yaje aje adusanze ku irondo

ubwo byarangiye tumaze gupfukama amavi yangiye n'umusitani niwe nifata umufuka mupfukamaho noneho uzare abatonekara kandi warayirondo nandi ku ibanda ko byarangiye nkuvuyeho amugatiye ibyo byarusha umufuka wawe upfukamira gahenye arawumfata wamupfunyikamo awugushyiramo yawushyizemo undi amwihore rwose uri umuntu w'umugabo nawe ari undi meza ntabikugenzane arangije arangije aramufata arangijyana hirya no hafi munsi zari zihari afata kizamukubita

araza ati usohokeyo ahita azito dusobanuki adukubitira gutyo byarangiye gute ibyo bya gasongo kubakubita ndetse hari abantu mwabibwiye hari umuyobozi mwabibwiye abantu bose barabimenye na me yari ababimenyeye birangira gute gasongo arambukemuke byarangiye gasongo aje gusaba imbabazi nka kizunguyu ngo arekone ese ngo barazihane ngege se nigeze mbijyemo yego icyo ni uko imbabazi zatanze barazihane imbabazi rwose byo kandi ntakiziba zitanze akiziba zitanze ntabikwiyumvire nawe ntibarangiye nyine ngewe ubwo nari nkomeye nako ikibazo cyange gikomeye natabasha guhaguruka nagenderaga ku yumbago dore na mu byanga sinahazamukaga ahangaha haterera no kumanuka sinahamanukaga yego ariko ngewe narazitanze kubera agasonga nawe ntago yariwe zari inzoga zibitewe hakizimana umugisha kuba waratanzwe mbabazireka icyo tukibihoreka tugaruke ku nkuru nyamukuru ya hakizimana umunsi yagendaga agiye gushaka amaramuko ndetse tugeze n'igihe amwumvaga bamubitse yuko atakiri ku isi y'abazima nyamara mukaza kuza kumubona yee ubwo hakizimana sirasi yahagurutse agiye gushakira umuryango we ariko agenda muri za ntenge nke z'ubumuga wumva yahuye nabwo muri iryo rondo yarirayaraye ubwo ahaguruka ku ya mbere asigage abwiye umuryango ko agiye gushaka imibereho y'umuryango asize abwiye madamu natwe abanyamuryango ntiyaduhishe kuko urabona uko dutuye ntabwo yari kuduhisha kuko n'ubundi ntacyo umwe yakora atabwiyenda ati mpagurutse ku bw'ubuzima njye gushakisha ngize icyo mbona cyangwa se mbonye n'akazi ntari n'undi najyana tugahigira umuryango nk'umuryango urebe uko tumeze wahakize ubwo hakiza yaragiye mu by'ukuri dami yuwo nguwo yahagurutse nyiri hakiza mu rugo uwo mukire neza azi neza ko hakiza aje ushaka imibereho ubwo kuwa gatatu burije kuwa kane burije kuwa gatanu burije iminsi itatu irarangiye bigejeje kuwa gatanu saa mbiri na mirongo ine arampamagara arambaza ati se hakiza imana ko yahagurutse aho ngaho amamaga yambwiye ko aje aha ko atangezeho yego ari ahantu yari agiye bakubaga yego ari uwo muganga ati kwatangezeho ntise hakizi imana sira wacu ko yaje kuwa gatatu bimeze bite hamaze kugera kuwa gatanu saa twari twanaryamye pe yabimbwiraga aryamye ati rero ni nimubyuke mujye kureba umugore hakizi imana noneho mumubwire uko ikibazo kimeze turabyuka n'umugabo turamukomangira se saa ko twumva hakizi imana bari kuvuga ko atageze epfi iriya bimeze bite ati none se ko muzi neza ko yahagurutse yagiye atubwira ambazi ko bimeze bimeze ndongera amamagara uwo mugabo damien nti hakize imana siras kuvuga ko atakugezeho biragenda biti ati rero niho abeho gushakisha kuko impamvu mvuga ngo nimushakishe hakize imana siras umugezi yambukaga wa burakari utuye hepfo y'uwo mugabo uwo yambukaga agira ngo agere ku uwo mugabo ati none habayeho k'umugezi wishe abantu benshi aho wakize imana ubwo atangezeho ntiyaba nawe yarishwe n'uwo mugezi ubwo si ku gatanu nijoro ubwo aravuga ati noneho rero ikintu mugiye gukora mushakishe buryo ki muhamagara muri famiye mugende n'amaguru uko mushoboye bibagora ariko tumenye amakuru ya hakiza ntitwaryamye pe twara ijoro tugenda turahamagara muri famiye nomero tutaboneye uko duhamagara tujya kubyutsa abaturanyi ruhari haruguru ku muhanda baradukundira banaziduhe turahamagara buracya ku isabato bukeye ku isabato habaho noneho kujya gushakisha amaguru aho dukeka yakundaga kujya gushakishiriza ni uyu mugore we ati aho yatwajyaga dushakishiriza ndahazi mureke tugende tugereyo kuri teri turebe akiza turamubona ubwo tumaze kumubura ubwo ni ku isabato tuba twamaze kwambara imbaraga yuko byanze bikunze uwo mugezi yamutwaye kuko ariko twamitima kubyatsi ubwo iyo mbaraga niyo twamaze kwambara ubwo habayeho gutahuka tugera twambaye imbaraga ko umuntu yapfuye burakeye ku cyumweru batuti tubwiradame uwo mukire tutinda n'izisa saha umuntu yabuze ati none icyo ngiye kubafasha reka ndangishe iyo mirambo yarohowe ibitaro bayajyanyeho araduhamagara ati imirambo yarohowe yagiye ku bitaro i nyanza ati none mujye kureba ko harimo umuntu wanyu turaza ngewe n'uyu mudamu umudamu wiwe uwiwe ariwe w'uwuyunguyu w'agapira k'umutuku turahaguruka tujyana n'inshuti n'abavandimwe baraduherekeza turagenda turatega tujya dufata amagare atugeza mu ruhango tujya gukatisha amamodoka tujya i nyanza tugeze i nyanza dusaba tubabwira ikibagenza baratubwira bati noneho abo bantu koko bararuhuwe umuntu wanyu ni mu muramumenya tuti turamumenya ubwo habaho kutujyana aho babajyanye mu buruhukiro kubera ko mu buruhukiro hari hasigayemo umurambo w'umugabo ari umwe bati noneho kuva yari umuntu w'umugabo ubu nta yindi mirambo turi bubereke ni uyu mugabo baramutwereka ubwo mu by'ukuri twagiye turi abantu batandatu umugore we nawe arimo barawutwereka umurambo rwose wari uri muri shitingi barawutwereka gutya n’amaso yacu aya turebesha turamureba tubona ni namaso nta maso yacu muri batandatu ko tumuzi tubona ni hakiza tubonye ari hakiza turavuga tuti bati bimeze gute atumuntu nimba mubona ari uwanyu ariko ntabwo tumubaha kubera ko impamvu tumutamubaha uyu muntu yageze aha mu buruhukiro ku wa kane aho ageze urabona iminsi ahamaze muje ku cyumweru twebwe twabashije kuba twakora ibizamini kugira ngo tumenye imyirondoro y'uyu muntu noneho tuzatanga itangazo abone bene we none harabaho mwitahire ejo muzagaruke ibizamini bibe byakozwe turebe ko koko umuntu ari uwanyu imyirondoro ati imyirondoro ndayitanga nk'abantu bagiye turayitanga ubwo habaho gutega turongera turataha burakeye turaza tugeze mu kayira ubuyobozi dutangira nyine kubamenyesha uko ibintu bimeze abayobozi mutangira kubabwira yuko koko umuntu wakiza wacu tuvuye kumureba mu butari nyanza umurambo twabonye none nk'abantu muzi famiye yahakiza nk'abayobozi mudufashe iki n'umurekeri aho ngaho byabaye byarabaye kandi narabonetse si umugore kumbabariza umugore si ibyo umugore kuba tubivuga yumva kuko abizi urumva uko ameze baba mama nibamukuremo niba ntiburekeraho ngaho reka bamujyane murugo reka bamukure mbari genda bajye kugukarabya tujye gusenga genda ukarabe tujye gusenga urabona nyine yahuye n'igikomere gikomeye gikomeza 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 ubwo uko aho twari tugereye hakizimana silas baravuga bati ntabwo tumubaha dukurikizanya ibizami none ibizami nibiboneka ejo muzaza mutora umurambo habaho kumenyesha duhamagara gitifu ndamubwira se gitifu ko ureba uko umuryango wa tumerewe mudufashe iki arambwira ati rero ati rero ukuntu ibintu bimeze n'ubundi umuntu aba mu cyiciro cya mbere none kuba nta bushobozi n'ubundi mwabona icyo tubafasha nk'ubuyobozi turabashakira imodoka izaza n'umurambo turabishyurira ibitaro ibindi byose mutitaye ngo nta bushobozi murabishaka kubishaka rero nawe uratureba uri kuri teri nta handi twari kubikura habayeho kuguza tujya mu madeni n'ubu tutaranishyura akiza ubwo dusubirayo kuwa mbere duhamagawe turagenda tuhageze habaho gusiganira umurambo ariko mu by'ukuri uwo muntu gusiganira gusiganira kuwuzana bavugaga ko batamuduha kuko ngo bamurohoye mu mazi ariko nyirizina bararebaga bakabona uwo muntu kuko yari yarabyimbye igihanga ahari nkeka ko ari nacyo cyatumye tutashishoza aho ari tukabona yuko ari hakiza ahandi tukabona niwe ariko mu maso igihanga cyari cyarabyimbye yarazanye amaraso mu mazuru yaramubayeho menshi no mu matwi noneho basiganaga ku murambo bavuga ko umurambo nubwo bavuga ko wishwe n'amazi baba bamena k'umurambo umurambo hoto ati none uyu murambo byakabaye byiza ugiye i kigali ugapimwa bakamenya ikintu nyirizina uyu murambo ku nshuro ya kabiri baba barawubindi ku nshuro ya kabiri ubwo turiyo bari kuwutwima ngeza nawe mbabwira ntise ko abari kw'irimbo imvayapfu bye biragenda bite ati ikibazo si imvipfu ba ni iyo byawe gutyo bahamba n'imitumbo ariko umuntu ntabwo bamutanga umuntu mpamagara rwose abantu bari kw'irimbo ndababwira nti ntabwo umurambo bawuduha kubera iki batawubaha kandi wabonetse ntigewe impamvu mbona batawuduha baranga gusohora umurambo ngo wishwe n'amazi kandi mu by'ukuri warahohotewe nicyo barimo baratubwira ndi kumwe n'umudamu we rwose bari kubitubwira yego ubwo ngubwo barangije urumva banzuye ko umurambo tutawujyana nange ntanzamakuru baravuga bati ubwo saa kumi n'imwe ziragera saa kumi n'imwe na mirongo ine zigeze rwose z'umugoroba batiyo serikere iri mu modoka y'akarere muyekuremo bayikuramo abagabo bari bagiyeyo ati mwishyireho nta mu buruhukiro n'ubundi umurambo w'umuntu wanyu ntibisobanuka nta wundi tuzayiha tuzabashyiriramo umuntu wanyu bayikuramo bayishyira mu nzu barakinga imodoka y'akarere baduhayeho ubufasha ubufashati abari baje mwurire tururira turataha nitwatashye ngo tugere hano barakije imodoka bageze rwose nk'aha ku miyenzi shoferi abagiye kuri telefone ibyo bamubwiye ntubimbaze shoferi arangije arakata ati yewe baravuze ngo ni muze mutora umurambo wayo ariko bimaze kuba nimugoroba nka saa kumi n'ebyiri ariko n'ubundi kuko umurambo byari byarangiye batawuduhaye haje umudaso bita niba ari ngo korode wo ku kagari avuga ati rero umurambo wahakiza nimba unabonetse kuko ibyabaye murabibona umuntu wacu ni muduhe agenda ashyingurwe niba ari n'ikibazo abantu baje aha baza bateze ni ibibazo kugaruka bateze ni ibindi ejo nibagaruka ni bya bibazo mwaduhaye umuntu agashinga urwara bikazakurikiranwa nabwo biranga ubwo habaho gutaha shoferi avuze ati dusubire inyuma njye gutora umurambo dusubire inyuma nari mfite igikapu cy'imyenda mu ntoki kuko twari twamaze kubona umurambo uri muri shitingi ntacyo wambaye twabashije kujya Nyanza nabashije gushakisha amafaranga tujya inyanza mu mujyi tugura imyambaro hari n'iyo twari twakuye aha ngaha noneho kuko bwari bumaze kwira baravuga ngo kwambika umurambo ntibiri bubeho mu by'ukuri no kwibeshya tukarebesha aya maso tutinihakiza n'iyo tuza kumwambika imyenda ye wenda twari yari kumara kuyambara tukabona ko atari we bwari bwije ntitwambitse umurambo turanavuga dutesa ubundi ko mubona bwije abari kudutabara batashye mwaretse mukazaduhejo n'ubundi ko mwari mwaduhakanira cyangwa se icyifuza umurambo mureke utahe mu rugo muri famiye bavane mu icuti bamusezerere noneho ejo muzaduha ubundi bufasha ubwo nagibwiraga umunyemodoka muzaduhe ubundi bufasha bumujyana ku irinde shoferi atingewe ndi mu kazi bambwiye ko umurambo mujyana aho mushyingura mama nta kindi twavugana batawugejeje mu rugo ntibwo ndavuga ntubwo byanze bikunze niba ari gahunda ya leta ntacyo ndi ndiburenze mu byifuzo dusabye twageze ku irimbi umuntu atareba undi ari mu gicuku ari mu gicuku ntabwo rimwe bwo mwamwishyiriye muri selikeyi twebwe bahise bakubirana na shitingi kuko imyenda baravuze ko atambara atimuye imunageho turayimusegura ubwo bakubakwa ku bashitingi yari arimo nayo barayiduhana turaza tugeze aho twashinguraga ku irimbi nta muntu wareba undi icyo twarebaga ni abantu bakeya bari bahasigaye baringaniye ubwo urumva abakure bari bagiye hari hasigaye abo muri iyi karitsiye babashije kwihangana ubwo uwavugaga imyirondoro ya Hakiza yaravuze ati tugiye gusezera mu buryo butaziguye none uko twasezeraga bakoraga ku isanduku kurya ifunze hari n'injorererega ntihabonaga ubwo uwo ari we wese akoraho habaho kururutsa umurambo ati rero uko musezera n'ubundi wa muryango we habaho kunaga itaka itaka nk'ubisanzwe ubwo turashingura birarangira burije saa mbiri zitangiye ndakutugerera ubwo ntumbaze turaza rero tugera ngaha kwa hakiza tujya mu mihango y'abantu bashyinguye burakeye rega buba burakeye ubwo ndihutishije burakeye mu gitondo twari twicaye ahangaha mu nzu ya hakiza umuntu arampamagara ati se mahori uri hehe turi kuganira ese mahori uri hehe nti yewe mu rugo ndi kwa hakiza ati none se kuhakiza ngo abonetse mu mujyi mu ruhango bimeze bite abo twari turi kumwe ubwo telefone yewe n'uyu mudamu yari ahari nahise numva ngo muri komo nibaza umuntu umbwiye ibyo bintu birananyobere kandi mwo uzi ko marayo mushyinguye uzi ko twarayo dushyinguye yego ubwo umugore nawe twari twicaye aho yego bwaba ari ikanzu atiye ni naho byatangiriye urebye ati ye” ndongera telefoni birazimye uyu mumama mpabatire nari mfiteho bipenda bipa ntibimeze bite ati nta bindi uko bimeze hakiza turamubonye niba ari hakiza niba ari umuze mutubaze ahubwo hakiza arabonetse none ni ibiki ubwo abantu bamubonye ngo bagatangira kuvuga turiya mugabo twaraye tumushyinguye ubwo urumva humva ngo umuntu yashyinguwe abantu urumva bamwe bagize ikibazo abanyonzi mu muhanda bakajya ngo banyura hirya ngo kuri rigore bati uriya muntu si umuzima ntabwo tumukora ntabwo tumukora ubwo urumva abaguye muri koma uko abantu bose babifashe ibi bibazo hakizaraza mu muhanda hari n'uwavuze ngo ngo nk'uwamu koraho ngo bakareba ko yava amaraso tukareba ko ari umuntu aba ari umuzimu ngo ntiyava amaraso bari no kumugira nabi noneho ngo baranamutangira bati haki uri muzima ati ndi muzima ati duhe ibyangombwa mu umufuka indangamuntu arayibereka banyonze aho bamushengereraga ku gasante arayibereka hake izo arakomeza arazi hake wari uzi ibyabaye ntabyo yarazi nge ntago narindizi hagati aho ngaho icyazanye hakize wenda honarimu arenzeho icyazanye hakize hakiza aho yagiye kugangika ku bw'intege nkeya yari afite aho bwacyeye yahinga abantu banyuraga mu muhanda bareba amenyamo n'umuryango uba ku mabaga wacu noneho awumenyemo akareba abo bantu akibaza ati nta handi bajya ni iwacu kuko ni umuryango ngo abashije kurekura isuka bamwe bari no ku magare biruka ngo ajye kubabaza asanga igihiri cy'abantu bari ku magare barahise we akabona ko ari abantu bahise bazi naha ngo aratekereza ati kujya hariya n'ubundi naraje guhaha nta dufaranga nta kindi agendana “Reka mbyihorere ejo mu gitondo nzajya kureba icyabaye mu muryango kumbi bari baje kumbi niwe bari baje gushyingura we iyo abageraho wenda hakiza iyo abasha kubageraho bari guhamagara bati ntacyo mushingura hakiza uwo ari we yabonetse kuko bamurushije amaguru nawe atekereza ko umurimo ariho agomba kwihutisha yenda ryari n'ipatano ahubwo akazinduka aza kureba icyabaye asubira kuri bya patano rye yakoraga arahinga arahinga impamvu rero yazindutse yazindutsaza ntago yazanywe n'uko yumva ko bashyinguye yazanywe n'ikibazo yabonaga cyahagurukije abanyamuryango kandi azi barimo baraza ari benshi kandi abazi abo bazaga ni abo kwa nyirakurahumama w'avuka ku mayaga ubwo rero yatunguwe no kugera mu gasantere ubwo batangira kumubwira ko yari ayashyinguwe we yaje iyo nkuru atayizi ubwo rero hakiza uwo nguwo ubigejeje aho ngaho nteko hake umuntu wa mbere mwahuye yakubwiye gute umuntu twahuye wa mbere wa mbere ni umwana w'umukobwa witwa kayirangwa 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 yicaye ku igare ikintu ngewe nabiboneye yahise mbona aranseka urumva byari ibyishimo nyine ntimba yari ahamagaye abanyamuryango akabibamenyesha nsimbi yari ahamagaye nawe wari uhari wari uri hano muri ibyo bikorwa byose byo kubika hakiza bakajya kuzana umurambo we ku bitaro by'akarere ka nyanza nawe wagiye ku bitaro mu bantu babonye ko ari hakiza mugiye gushyingura nawe wari uhari ni narimpare nanjye rwose tubona umurambo ariko undi gihanga cyari cyarabyimbye nyine ukabona ko atari we ariko tukavuga tutiwe hakiza ariko mwahavuye uvuga ngo uyu ni nta kundi tujye dushyingura rwose ari hakeza tuzanye tuje gushyingura kuko tubona atari we ntabwo twari kumuzana uwo muntu mwabonaga bangana muri taye cyangwa nuko bari bamuzingazinze ntabwo mu byiza cyane mwabonaga bangana ari igikara amasoso gusa igihanga cye cyari kirabyina kingana nk'ikintu ariko ubundi ubona ko ari hakeza tuzana rwose tuzi ko ari hakeza tuje gushyingura yego umunsi wamubonye wamubonye ku munsi wa kangahe hakiza aza azutse s'ubwo hakiza kuba kubivuga nabyo ni ibyishimo ni ibyishimo ntabwo abantu babura guseka nubundi akabibwa seka nkaho arizo ntabwo twicaye aha ngaha ntabwo ari hakiza wapfuye ntabwo ari wapfuye rwose twari twicaye aha ngaha ari ku kabiri mu gitondo ho mu masaha nk'iyo abantu baseka ubu kugeza aka kanya ntabwo hakiza yapfuye nko mu masaha moya rwose twicaye hano twaje guhumuriza umudamu wenyine mugenzi wacu telefoni za mu gitondo zo ku wa kabiri nwarenge dushyinguye kuwa mbere terefone ihamagara uyu mumama hati hakiza muvuga mwere mushinguye ko tumubonye tuti toka Satani hakiza twashinguye se azutse ati ubwo kanya telefone zaracicikanye ati hakiza araje ntitubyumve nawe urabyumva kubyiyumvisha ndari bigoye bamwe twabyemera ko tumubonye ku kagari kuko byabaye ngombwa ko tujya ku kagari nyine ni wo muhanda yamanukagamo w'igiti isi mwese muzamuka mwese mujya ku murima tumaze kumva iyo nkuru amatelefone acicikanye twese tujya kureba koko hari ibyo koga koko nihakiza cyane umuze tugera ku kagari abantu bari benshi dusanga hakizari mu kagari abayobozi banatubuza kwinjira ati ni mwe mugumya aho bari batumiza umudamu we ubwo umudamu we yinjiyemo mu kagari abozi bari bari na ba visi meya bari bahaje bahari baje muri ibyo baha habaye umuganda n'ubundi udasanzwe uzamwo abayobozi nyine b'akarere bari bahari nyine na ba visi meya nyine noneho ubwo twaragiye tuhageza abozi bati turashaka umugore ahakiza umugore ahakiza aragenda yinjiramwo ajye kubita amaso umugabo we yahise ahungabana yahise ahungabana reka tugaruke ku byihungabana by'umugore wahakiza yahise ahungabana mu buhe buryo mwabonye ahamutse cyangwa ahise yikubita nko hasi uko twumva ko twe tutari nyine mu kagari bo bari mu kagari twe turi hanze binjiyemo nyine tumureba ariko mu nzu nk'uko waba uri hano umuntu ari mu nzu ntiwamenya ngo yituye hasi kumenya ko yahuye n'ihungabana ni uko bigije hino modoka y'akarere tukabona bamusohoye bamuteruye hakiza afite umwana tubona ko we n'ihungabana itamujyana kwa muganga ibyo byo twarabibonye ko ahuye n'ihungabana ihungabana ry'iwe ka kanya muribona gute rero riri ku ruhe rwego twe tubona ihungabana rye rirenze ese icyo umubajije sike ari kugusubiza ndetse kandi mu muzu ari muzima cyane ari umumama w'inshuti zacu tuganira buri kamwe kose dufashanya kuri buri kimwe cyose none icyo umubaje se cyagusubiza ahubwo arakubwira wa muntu wa muntu wapfuye mbega twe dufite ubwoba ko ashobora kuba yagendanira ko” rwose turabufite ubwoba niba hari ubutabazi mwatuvuganira bakamuha bwo kumuvura vuba vuba ngo turebe ko yagaruka mu buzima busanzwe nabyo rwose mwabituvuganira none se ko bamujyanye kwa muganga bamubasubije mubona bitahindutse imiti babashije kumuha se ko ari parasitamoro baduhaye ngo tumuhe ubundi aba mubona atari ntakintu uzarembye aba masera bakamuganiriza bati nimujyane umuntu wowe ubwo ku muntu wahungabanye twe ntiturasitamoro bamuhaye yenda zifite icyo zivuze kwihungabana rye twe tumuha parasitamoro niba umuzi umugore wakize ari muzima mbere yuko wakize agere inaha yari muzima yari muzima ntabwo kandi umuntu bagiye gushyingura akize yagiye wenda uwo murwayi bahanga nk'akumvuga ntakintu yikoreye navunitse akaguru ariko umugore wakiza erega ni umwuzukuru wanjyeye umwuzukuru wanjyeye ni wowe ngo ubyara papa wakiza eee ok ndumva noneho bisobanutse hanyuma hake karame umugore wawe ubona yarahindutse mu buryo bugaragara uko wari umuzi niko uri kumubona nshake yarahindutse bumwe bya danje baramwangirije baramuhohoteye bimwe bya da uzi ko twahagurukaga turi babiri tugacyura ibyo bibiri n'ucura igihumbi urumva ari kimwe ndetse nta wowe ku giti cyawe nta kintu byakwangije uba wumva nta kibazo ufite ye n'umva nta ndagifite kuba nyifite kubera ko twahagurukaga turi babiri nyine wowe mu buzima bwawe mu mu mitekerereze yawe urumva uri normal nta kibazo ufite ngewe nge mu mubiri wanjye numva nta kibazo mfite ariko kubera njyewe umufasha wanjye mbona ahagaragurika numva mfite ikibazo nicyo kibazo mfite byose reka mu mama hanyuma mama ikibazo cy'umugore wakize ubona ari cyo ikintu cyagikemura ubona cyakemuka gute ubona yakomeza akaguma hano mu rugo iminsi ikicuma wenda se ikindi ikaba ibyara ikindi genda abona habaho kumukurikirana bakamujyana kwa muganga aho babifitiye ububasha bakamufasha akongera akaba umuntu muzima nk'uko yari ameze reka twibaze buri muntu wese ufite igitekerezo akiduhereza hagati yo gushyingura hakiza mugashingura hakiza utari we mubona amakosa hari hehe hagati y'umuryango na hagati y'ibitaro byatanze umurambo utari uwahakiza yewe mbona amakosa ari hagati y'ibitaro byatanze umurambo utarahakiza kuko baratubwiye ngo hari ikizami ngo bamuteje igikumwe ngo babijyana kuri ribi kigali ngo iyo bushyizeho ngo abantu bashyira bashyiramo ikoranabuhanga ngo bakone imyirondoro ya nyakwigendera kandi ibyo batubwiye ko byanze bikunze ko babikoze ubwo nabo bakatwemeza ko umurambo ari uwe si ubwo bawemezaga batarawupimye ngo umunsi wa mbere bababwira ngo mutahe bababwiye ko bagiye kumupima munsi wa mbere batubwira ngo dutahe baratubwiye ngo kuko umurambo wageze aha ku wa kane mukaba muje ku cyumweru mwatinze kuza kuvuga ko umuntu ari uwanyu hari ibizami yakorewe byaragiye mutahe ejo muzagaruke muze murebe ko imyirondoro i huye niyo musize hano tumubahe noneho impamvu iyo baza kugendera ku cyifuzo cyacu cy'ibitekerezo wenda twavuga ni wacu bari kumuduha ku cyumweru mpamvu ki batamuduhaye ku cyumweru bakarinda n'iyo badukoresha amatike ngo nimusubire mu ngo muzagaruke ejo tukagenda nabwo bwo duhamagaye batimuze mutore umuntu bakamuduha mu by'ukuri ubwo ibizami byari byagaragaye ko ari hakiza kuko iyo baza kwemera ko iyo baza kwemera amabwire yacu bari kumuduha ku cyumweru tukamutahana kuko hari kari barinda n'iyo bamuduha ku wa mbere nijoro noneho mukeka yuko kumuha nijoro byaba byarabaye impamvu yatuma umwitiranya yuko mutitegereje mutambitse umuntu habaho kwambika umuntu mu bitaro buriya n'andi makosa yabaye iyo batamuduha ninjoro ibyo babayemo byo gusigana byabo ikisha umuntu iyo bamuduha ku manywa bakareka tukamwambika imyenda ye twari twakuye hano iyo wenda tumara kumwambika twari kubona ko atari we none se umwenda umuntu atuwe yambara umwambitse n'ubwo yaba yapfuye wabibona ikosa rya mbere iyo twambika umurambo twari kumubona ikosa rya kabiri iyo tugira ubushobozi iyo tugira ubushobozi bwo kuba ari umuntu twizaniye imodoka ikamujyana bwari gucya mu gitondo abanyamuryango tugakurana ku ijambo tukabona ko atari we tukanavuga tuti umuntu w'abandi si uwacu natwe ntitwari kumushyingura ngo ni uko tubabaye atari uwacu twari kubaha amakuru k'umuntu atari uwacu ubwo aho naho hari ikosa noneho kuba banavuga ngo iyo batanze imodoka ya leta ngo umurambo ntujya mu rugo ibyo nabyo” ibyo nabyo nk'abantu bahabwa serivisi tuyikeneye ntabwo itunyura niba ari ubufasha si ubundi ubufasha babuhaye umuntu ageze mu rugo si umuco nyarwanda ikosa bagize kuba batamuduhaye ku cyumweru ku manywa bamuduha ku wa mbere nijoro bagira kuba tutanditse umubaramba ngo tushishoze bagira kuba abanyamuryango batamusezeyeho izo mbogamizi zose zituri imbere iyo tuzikorerwa ibi byose ntibiba byarabaye hanyuma ninde mwumva niba umugore wakiza yaragize ikibazo kandi gikeneye kwitabwaho ni uruhe ruhare niba mu bafite uruhare rwo kuba bafashe umugore wakiza kugeza akize uruhare rw'abantu bafashe umugore wakiza ku cyanya cyifuza ngende umva yakurikiranwa n'ibitaro bikamuvuza bikamukorera ubuvugizi se niba yenda gahunda y'ibitaro arimo bitewe n'ubushobozi bwabyo nge simbuzi bakamukorera ubuvugizi umuntu wacu akaba yasubira mu buzima busanzwe kuko ibi bitari byabo. yari umuntu tubana umunsi ku munsi nta kibazo dufitanye nka bagenzi be abaturanyi incuti abavandimwe ari umuntu mbese nk'abandi tuba mu makeya tugenda tugatanga ibyifuzo ibitekerezo mubona ari umuntu muzima rwose ufite gahunda yo guteza imbere umuryango cyane umwana w'umwana wawe ninde urumva nta kintu mwakoramo umuryango kugira ngo mubuze twaba dufite ubushobozi nta bushobozi nta bwo rwose ntawe uratumva nkurikije nkura amaso herekwa bike yewe ikifuzo wowe ku giti cyawe nta kintu wakora mbese nakora iki ubu ngubu ko nabaye ikintu cy'ikimuga ubundi mbona nakora nako kubona igihumbi gitunga umuryango wawe nikose usa nambaye gutywa ariko niyo iyanze nawe ubu se sinabukiye hamwe n'abandi nawe nawe uri kuri teri uri kureba umuryango wahakiza avukamo uko tubayeho wowe se utureba urabona dufite ubushobozi iyo tugira ubushobozi twakagombye no kuba twishimira umuntu wacu wapfuye akaba ariho ariko ubwo bushobozi nabwo twabyifuza ariko ntabwo twabubona uko turi ni uko tureba hanyuma iryo kosa mwumva mwariryoza nde iryo kosa turariryoza baduhaye umurambo none se ko baduhaye babona ari rihakiza kandi banabipimye banabipimye kandi amaso yacu uko twarebaga mu maso y'indi mbaraga y'umuntu wacu abapimye umuntu bagakoresha ibipimo bya gihanga bati ni mushinga hakiza ubwo ikosa si iryabo umuryango wawe hakiza warahungabanye ariko nubwo wahungabanye ni umuryango wose kubera ko urabona ibi bintu igihe bimaze nk'umuryango nimba twabashaga guhaguruka tukajya guca inshuro nk'umuryango uko utureba twese ntaho tujya kubera ko twagize ikibazo cya cyahakiza twakwakiriye ngo abaye umuntu muzima ntiyapfuye tugire ihungabana ry'uyu mudamu ubu ni ukuramuka twicaye none si mpamvu twaramuka twicaye umuntu nta mutekano afite icyo umubajije si cyo akubwira ariko utubaza nibyo tudafitiye ubushobozi nimujye kungurira se ngo amatovu nimupe imiceri nimupe za kawunga nimupe ibishyimbo ubwo ibyo tubaza nawe nk'umuryango uri kuri teri uratureba uko turi nta bushobozi turi kubibonera kandi noneho bitewe n'uburyo ameze ntacyo dukora tubyuka tumwicaye iruhande ubwo urumva ubuzima tubayeho nawe ureba uko tubayeho biratugoye hacikabamo

nagapfura ke niko gapfura ke usana sohake cyane warabyishimiye cyane mukecuru yababawe narabyishimiye nyine bikomeye agenda amuhobera ntini wowe ati ntige ntiini wowe ati ntige ntiwemba ko ari wowe nimana nihabwe icyubahiro mwana nishimwe cyane yishimwe hanyuma murumva iki kibazo cyanyu kigomba kurangira mu buhe buryo urumva kigomba kurangira mu buhe buryo kikarangira bakavuza umugore akiza cyangwa hari n'ibyo mwumva mwatakaje mukeneye kuba mwabisubizwa ese murumva mwabisubizwa nandi twebwe ibyo twatakaje reba umuryango ungana utya kuba ibyo bintu byarabaye kuva ku wa gatatu tukaba tugejeje aya magingo twese nka famiye ntacyo turikorera ku bwo umuntu wacu dukurikirana kandi noneho tubona tudafitiye n'ubushobozi kumuvuza muvuzi ibi bikoreshwa umuntu yashinguwe reka tuvuge gutyo n'ubwo izi nsaha atari we ariko ibikoreshwa bigomba amafaranga kandi mwamushinguye ku ikosa ry'undi muntu twamushyinguye ubwo ku ikosa ry'ibitaro hari imyenda twagiye dufata kugira ngo umurambo ubashe kugera aho washyingurwaga ubizi isaha ni amadeni twishyuzwa kandi tudafitiye ubushobozi twebwe mu bwigunge nk'umuryango tugahora duteranye tuvuga ngo ariko se ideni ry'abandi nubwo twarifashe dushyingura hakiza izi saha akaba nawe abonetse ubwishyu bw'abandi buzava Ngiki kibazo turwana nacyo nk'umuryango uko tureba twirirwa twite icyo kibazo cyakemurwa na hehe ikibazo kizakemurwe n'ibitaro byo byaduhaye umurambo kuko ari byo byaduteje ibyo bibazo byose n'ubu ibihombo turimo ni ibitaro iyo bashishoza ibyo bipimo batisihakiza twari gutaha iyo uzanywe ubwibugizi uzahane uba duha akangira twari gutaha iyo unyuze aho wita ko bagushyinguye bumva bimeze gutaha ku bwanyengewe kubera nyiri hongewe bumva nta kibazo bumva njye umumutima wangenera ukabona ukundi muzima ukabona ahantu hari imva yawe yewe ntaho ntigize ngire ni umunsi wahanyuze umunsi naho anyuze nzabona arabyibagiwe uzasanga harasibanganye uwo we mama wumva ibitaro numva ibitaro byakwishyura ibyo twakoresheje dushyingura hakiza kuko nibo bashumangiraga ko amazina ari hakiza silas kandi ariyo myirondoro twabahaye muri make baduteje iki igihombo cy'ibyo twakoresheje ubwo twumva ari bwo umwanzuro twumva ari uko ibitaro byakwishyura ibyo twakoresheje dushyingura hakiza bakanatuvuriza umuntu n'igihe cyacu twataye igihe twataye nta muntu ukorara ubu nta muntu ukorara hanyuma icyo kibazo muri kukivuga ariko mu mitima yanyu icyo kibazo mwakigejeje Ikibazo cyo kuko hakiza ubitaro byakarere ka Nyanza byabahaye murambo utariwe ushimangira yuko ari hakiza sirasi mukamushingura icyo e, kibazo cyanyu mwakigejeje heye no, kugira muvwe yuko ibitaro mm -hmm. e, biri kubaringanya none sikibazo cyacaho twakigejeje mm -hmm. nimba barabonye ni ba tubabgiee tu ba tu ba tuti twagize ibibazo mm -hmm. bati cyo tubafasha ni modoka no kubishyurira bitaro ibindi mu Rwanda yuko mm -hmm. hakiza mwashinguye atariwe barabizi kuko uwo munsi anaza ayo mayira yanyuze mava guhaha niho yanyuze ariko ashobora kuhanyura ariko ntibibari ikibazo urabimenye ko ari ibitaro cyangwa ari ubuyobozi ibitaro byarabimenye duhita kubona uko noneho hakiza hari n'ubuyobozi bwacu birabizi ibitaro byabivuzeho iki iki bitaro se twakibwirwa niki cyo bavuze ko twaje tukajya mu bwigunge mu buyobozi mubijya mujya kuripotinga urumva iyo umuntu yapfuye hari igikorwa kibaho cyo kujya kuripotinga ripotinga k'umuntu yapfuye mukadekarara k'umuntu atakiriho kwandukuza muri make ntabwo mwagiye kwandukuza kuwa mbere aza kuwa kabiri ibyo byari bitarakorwa byo kujya kwandukuza ntabwo byongera kwa muganga mufite icyangombwa cy'uko wakiza yapfuye ariko ubungubu kugira akanya kubera ijoro twaje kubagaho nta cyangombwa baduhaye baravuze ngo nimujyane umuntu wanyu ubwo ubwo bavugaga reka mvuge ubwo babonye hakiza wacu ndakubwira ko hari nijoro twahavuye nabwo umuntu atareba undi ntacyangombwa baduhaye habe na n'akarwanya twari kwandukuza gute kugira ngo habeho kwandukuza ayo makosa ntago wayatubaza kuko wenda kwandukuza twari kujya ku kagari tukababwira tuti twari kujya kugisha inama twari kugisha inama tuti kwakiza yapfuye akaba ntana ka rwanda twakuye ku bitaro azandukurwa ati bakaduha inzira kuko twebwe twaje mu bibazo byacu ureba tubana na byo hano twaranahungabanye ibyo tuzandukuza uko utureba ukuntu twabitekereshe cyangwa se icyo wenda twari kuzagisha inama bibaye ngombwa ko twandukuza hanyuma bivuze ngo niryo ni ikosa niryo ni ikosa ry'ibitaro kuba bitarabaye urugwiro icyemezo cy'uko umuntu yavuye muri ibyo bitaro tukaba tunamujyanye tukaba tunamucyuye umurambo wacu naryo ni ikosa ry'ibitaro naryo ni ikosa ryabo yego reka dusoze ikiganiro cyanyu murashimira n'imiryango yabafashije nubwo mutashyinguwe hakize tunashimira n'imana y'uko tureba umuntu wacu mwakiza icya mbere na mbere twabanza gushima turashimira imana kuko ibi byose biba byabaye ntitwirengagije ko ari ingaruka y'icyaha urupfu rwabaye kubw'ingaruka y'icyaha ntitwabura no gushimira abantu badutabaye dushyingura hakiza utari we ariko nubwo byaduheteje ihungabana mu muryango urumva n'abaturanyi ntabwo borohe ntabwo borohe ntibatekanye n'ubwo nkubwira ngo ntidukora n'abaturanyi bacu nabo ntacyo bakora ntibabona umuntu n'ubundi ari muri koma ngo babashe kugira icyo bimarira ubu urebe uko utumeze ntawe ugira akora ibyo byose rero tutunga urutoki ibitaro ibyo twatakaje niba ari ibitaro ntawe twari kubibwira twari kujya kubibwira ndetse gitifu iyo ubufasha ashoboye ibindi twari gasaraba yacu tugiye kuzabana nayo n'amadeni aho twayafashe ubwo byaba ibitwicisha tukemera tugapfa byaba ibidukiza bikadukiza ubwo kubera yuko namwe nicyo cyabazanye nicyo mubereyeho muri abayobozi namwe mureba akarengane twagize twakorewe ku bw'amaso ya kimuntu twarebesheje y'icyaha nyamara hari ibi hari ikoranabuhanga ry'imashini rikwiye kuba ryasobanura ibidasobanutse aho twaraharenganiye tubaye abarenganurwa twarenganurwa icyo nicyo musaba nicyo dusaba nawe mukecuru nanjye n'icyo nsaba icyo usaba ni iki ni ukurenganurwa ni ukurenganurwa rwose haci karame wowe icyo usaba ni iki icyo nsaba ni ukumvuriza umufasha wanjye agakira ubundi ubuzima bugakomeza reka tubashimire cyane nta nkunga ukeneye ese ndayishaka ese ubundi ubayeho gutya ngembayeho hayeho wabyumva nyine kubea ubumaiutmuntu wabumaubumubuzima busanzwe ukora ikindmubuzima busanzweuko niugupasaua nuaa niguhigira abandiingia abandi bakaguha amafaranga guha ubose baguhemba nkagae kumunsi amemba igihumbi cyonyine igihumbi buhaak nta kakarubuki boka kuba ukibonye waburana wahamo nk'igisugereranyije ni ibyo bijumba kuko ari byo bivuze igihumbi se gihahira ibijumba ibijumba inabigura angahe umufungugura magana atanu ukagura umufungwa nyine w'ibijumbi ibifungo biri igihumbi umufunguro w'ibijumba bingahe ni nabyicaro byarabonetse ngo nyine tubashime imana iby'igihumbi babyabonetse nto nizo bahora barya ibijumba gusa kuko ari kuko igihumba korera aribyo kibashije guhaha aguze ibishyimbo se by'igihumbi yabirye byonyine hanyuma asabye ibijumba byonyine nacyo nacyo yagikoreraga ari muzima agahaha none si ubu ubwo urabona ibyo bijumba byo muvuga ngo ni ibyo ahorera byazabikuraye azabikorera tesi ntibabikaze byazabikuraye reka dusoze ikiganiro cyacu tubashimiye kuba mwemewe kuganira natwe dushimire buri muntu wese wabanye natwe muri kino kiganiro niba hari icyo ubona wafashe hakiza ukimufashe turaza kuza gushyiraho nimero ziwe burya abantu abandi kandi ntawigira icyo abanyarwanda bavuga icyifuzo icyifuzo urabona ibyo bibazo twagize urabona n'imiturire aka karwa dutuyemo wowe wageze kuriterura kare twifuza n'iterambere kuko iterambere ryose ririho nta na rimwe dukorera kubera ko nawe urahareba wireba dore tuvoma aho hepfo noneho kandi icyo gishanga urebe iyo cyuzuye ari nijoro. iyo miceri yarengewe amazi yageze hejuru aka gasozi ntawuryama none sube aka wowe amazi yava mu gishanga akaza ku musozi kubera ikizubwa amazi waba yumva asuma munsi y'urugo rwawe ukaryama wowe ko uhirebera kuri teri ubu amazi yabasuma ari aha kuri iyo nsina wowe ubwo waryama arahagera iyo yabaye menshi none se kureba ko arakorana hirya no hino icyifuzo na gahunda y'imiturire rero nubwo ureba twanagowe nk'uyu muryango w'aka gasozi ureba twese dutuyeho uyu ni umuryango umwe nta ngaru umwe ariko hariho n'abaturanyi ariko urabona ko ari akarwa nta terambere nta mazi tudahaho iby'umuriro byo na telefone ntuyifite fata amasaha abiri yo kujya kuzajya gucaginga ubwo uri kumva na gahunda yo kumenya amakuru y'iterambere turi inyuma turi inyuma nibyabaye turabibarira kandi nibi ngibi n'ibingibi ngibi byabaye n'ibi byabaye nk'inkuru abandi ngo barabibonye turabibarirwa n'umuriro wa telefoni twebwe akakarwaho twacaginze turahugura igiceri cy'ijana kuri telefoni imwe igiceri cy'ijana ubundi bisigaga ko banayikwiye icyifuzo rero na gahunda y'imiturire kwaka karwa nawe wigereye kuritera ukazamuka ukareba ni uko mwamwara agiye gutura kure y'abandi mukavuga ngo mugore we ngo ingarigare za none se bayobozi bibaye kuvuga ngo ni gahunda y'imiturire kuko natwe twibonye gutyo tutiremye kuri gahunda y'imiturire twebwe urabona aha hantu ko mwabashije se kumanuka ngo mutugereho mutubaze amakuru aho mwasize amamoto murahareba ibirometero birimo se habonetse agahanda ka dusanga bibaye ngombwa ko ari gakondo y'imiturire iryo terambere naryo riha dusanze ariko byateguwe wagize ngo hari icyo byaba bidutwaye ntabwo twabyanga ariko natwe kuri gahunda y'iterambere ntituzabarirwe ibyiza nk'ibintu twabonye abandi bakaririmba ko babibonye twe nta nibyo twabonye tutajya no mu ijoro ubwo ni ukuvuga ngo twapfuye kera tugire urupfu rwa mu isi kubera kuba mu mwijima utagira iterambere nijoro ubwo yenda dutekereza ko nijoro rizajyamo abari ahabona kuko twebwe tuba mu mwijima noneho ubu ntabwo ubireba nk'umuntu wahigereye kuri tere byibura n'ibyiza mu isi tuzabane nabyo mu gihe tukiriho wenda hazabeho no gukora hazabeho no gukora ishu ariko tuba habona ashobora kuba yenda yarabonetse ari muzima ari umusingi w'iterambere yo kugira ngo natwe tugaragare cyangwa tugende ahabona reka tugushimire rero we wabanye natwe muri kino kiganiro gikurikira ibiganiro kiriho ibiganiro bya dayi coyisi rayifu kabiri kugira tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi yakiza tuzakurikirana amakuru ye kugeza umunsi umugore we yahawe uburenganzira bwiwe nk'umuntu ufite ihungabana ndetse yatewe no kuba yarahawe umuntu utari we ngo amushyingure mu by'ukuri bukaza kuza gucya akamubona aho umugore we nta kintu yavuga kubera yuko atari uko adashaka kuvuga ari uko ariko ubuzima bw'ahise bumwerekeza nawe ubwe ntabwo yiyizi kugeza aka kanya ntabwo afite icyo yavuga niba hari icyo rero nawe wumva wakora nk'umuntu uzi kuza kugikora ntabwo gukora bisaba imbaraga nyinshi cyangwa icyo wakora cyose ntabwo bisaba yuko hariya ujya guhihugisha inama ngo ujye gukoresha amatora ahubwo ni wowe ku mutima wawe turabashimiye natwe no, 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 turabashimiye yego hati bayi um. rero reka twitahire tuzagaruka no, sibyo